bakunzi b'urubuga rwacu urubuga Rwanda on Heart nkuko twabibasezeranije ko tuzabagezaho Nyangufi na bakuru be igice cya kabiri muribuka ko mu gice cya mbere ababyeyi ba Nyangufi na bakuru be babajyanye mu ishyamba ariko Nyangufi ibyo yarabizi ko bazabata mu ishyamba biga mayeri y'uburyo nawe azagarura bakuru be aho mu rugo ese mu gice cya kabiri mugiye kumva uko iryo shyamba barivuyemo ishyamba ry'inzitane mukurikire mwumve Nyangufi na bakuru be igice cya kabiri nuko basesera muri rya shyamba iryo shyamba ryari inzitane ku buryo nta muntu washoboraga kubona undi iyo yabaga amusizeho intambwe nk'icumi ubwo ariko nyina w'abana yasaga n'uwaciye kuko yarazi ibigiye kubabaho kandi adashoboye kubibakiza cyangwa se ngo ababurire binjira mu ishyamba nibwo Nyangufi atangiye kugenda anaga twatubuye aho se abanyujije barinda kugera mu ishyamba rwagati satangira gutema ibiti no kubisatura yereka abana hirya ye gato aho barunda imyase nuko abana batangira gutunda inkwi bazirunda no gushaka imigozi yo kuzihambira uko bazitunda bazirunda niko se na nyina bakomeza gucengera mu ishyamba hirya kugira ngo babone uburyo bwo kubibeta no gusubira imuhira abana bakomeza kurunda inkwi bigeza aho baza gukebuka aho ababyeyi babo bari ntibagira n'umwe babona nuko batangira guhamagara se na nyina bataka cyane ngo bitabwe nande abana batangira kugira ubwoba bwinshi batangira kurira bakeka ko inyamaswa zaba zabaririye ababyeyi none nabo zikaba zigiye kubarya bari bihebye basigaye mu kangaratete ariko Nyangufi arabihorera bakomeza gusakuza bararira kuko yari yizeye inzira iza kubasubiza imuhira kandi akabazi neza ibyo ababyeyi babo bamaze kubakorera bigeza aho abwira bakuru be abahumuriza ati bavandimwe mwigira ubwoba data na mama badusize hano baritahira ariko muhumure ndabageze muhira mu nkurikire gusa nuko abajya imbere bakurikira ha handi yagiye anagutubuye bagiye kubona babona bageze muhira bakuru be baratangara bakavuga bamushimagiza bati urakagabosha naho we kubera ko yitondaga cyane kandi akamenya kwiyoroshya mbese ntashake ko hari umenya ko azi ubwenge arababwira ati si njye ahubwo ni amahirwe tugize koko abivuga amwenyura abana ntibahereye ko binjira mu nzu bagumye ku muryango bumva ibyo ababyeyi babo bavuga ubwo umugabo n'umugore we bakigera imuhira umuntu ukomeye cyane wo kuri uwo musozi yari yabishyuye amafaranga yari abamazemo igihe kirekire uwo mwenda ntibari bakiwutekereza bari barakuyeyo amaso ayo mafaranga ntiyari abakijije ariko bamaze kuyabona baranezererwa cyane kuko inzara yari imaze kubarembya ako kanya nyamugabo yohereza umugore kugura inyama kubera ko bari bamaze iminsi batarya umugore agura inyama nyinshi ku buryo abantu babiri batashoboraga kuzirya ngo bazimare ngo inyota ntindi igufunguza utari bumare nuko umugore arateka amaze guhisha bararya birabasegeka inyama zose zisigaraho dore ko udaheruka kurya niyo abibonye atabishobora bamaze kwegura amabondo wa mugore aravuga ati babana bacu iyo baba aha babariye izi nyama zisigaye kandi zari kubahaza ndetse zigasigara mbese nk'ubu abo banyagwa bari hehe yewe uwapfa kunyereka Nyangufi ngo yungamo abwira umugabo ati sinakubwiye ko tuzicuza hanyuma nk'ubu abo bana bamerewe bate muri rya shyamba uziko uri inyamaswa mu zindi we watinyutse kujugunya urubyaro rwawe
kariya kageni. Ese nk'ubu niba banakiriho baratuvuga iki? Rero nanjye ngo bakiriho naruha mama naruha. Bigeze aho umugabo ntiyaba agishoboye kwihanganira ayo magambo y'umugore kuko yakomezaga kumuhamya icyaha ngo niwe washatse ko bata abana babo mu ishyamba. Niko kumubwira amucyaha ati niwongera kuvuga ayo magambo ndagukubita. Umugore akomeza kurira ahamagara abana be avuga ati abana banjye we, abana banjye we. Ageze aho sinzi uko yaje kuvuga cyane ati abana banjye bari he we. Abana uko bakabaye ku muryango bavugira icyarimwe bati erega turi hano. Nuko nyina ashiguka ubwo yiruka afite ubwuzu bwinshi ajya ku muryango maze ahera ko akingura. Akimara kubabona abahobera icyarimwe ababwira ati mbega ukuntu nishimiye kongera kubabona. Ndabireba murananiwe cyane kandi inzara yabishe rwose. Maze abwira Nyangufi ati mbega umusatsi wawe nuko wahindutse, ngwino ngusokoze. Amaze kumusokoza ahamagara abana arabagaburira bararya banezerewe. Ariko se yari yabuze kwirwa. Hashize akanya yikura mu isoni ati mwari mwagiye hehe mwa bigoryimwe? Mubonye igihe twabashakiye tukababura tukarinda kwiyizira twibwira ngo mwatashye. Abana bacisha make bakomeza kurya bafite umunezero. Noneho batangira kubatekerereza ukuntu bagize ubwoba basigaye muri rya shyamba bonyine. Icyaje kuba kibi nuko ibyo byishimo byashiranye na ya mafaranga. Nibyateye kabiri ya mafaranga amaze gushira ababyeyi bongera guta abana babo mu ishyamba ariko noneho murya kure cyane. Bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart, icyo cyari igice cya kabiri. Mwiyumviye uko Nyangufi n'abakuru be bahagarutse mu rugo kandi ababyeyi babo bari babataye muri rya shyamba ry'inzitane. Ariko igitangaje ni uburyo abo babyeyi babakiranye umunezero ariko se agakorwa n'isoni. Ubu ngubu mu gice cya gatatu hari uburyo abo babyeyi noneho bongiye guteka umutwe ngo abo bana babate noneho kure cyane aho batazigera bongera kugaruka. Kanda share, subscribe, like, comment, ubundi uzakurikire igice cya gatatu umve uko abo bana byabagendekeye. Ruzamenya gusoma u Rwanda, ruzafata ikaramu Rwanda, uburyo bwenge burarahurwa. Kanda subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose mu bitabo byakunzwe. Igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa kane, igitabo cyo mu mwaka wa gatanu ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso. Kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe, ukande like, ukande share.